reka nkwifuriza amahoro dukomeje kubana ku Mvano TV, tubashimire ko mudukurikira kuri ya gahunda yo gusobanura amazina. Tugeze ku izina Jimmy. Ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rikomoka mu Giheburayo, rifite inkomoko ku ijambo Yakov cyangwa se ku izina James ryo mu Cyongereza, rishaka gusobanura umusimbura cyangwa se ukurikira. Jimmy ni umuntu ukunda kwigeragereza mu buzima busanzwe kandi akumva yarwana urugamba rwe akagera ku ntsinzi nta wundi ubimufashijemo. Aba ari umuntu udacika intege kandi uhora ashakashaka, uzi guhanga udushya kandi ufite impano mu kwandika no kwiyerekana. Jimmy kandi uzasanga rimwe na rimwe abantu batamwumva neza, kuko usanga avugana ubukana n'ibisa no gutegeka cyangwa se anagira amahane mu bisanzwe. Usanga uko yitwara ku muntu umwe atari ko yitwara ku wundi, mbese akwitwaraho bitewe n'uko akubonye cyangwa se bitewe n'uko abyumva. Rimwe na rimwe nyine harakubaha cyangwa akagusuzugura bitewe n'ibimujemo. Iyo ashaka kwirengera cyangwa afite ikintu ashaka kugeraho, akora ibishoboka byose yashaka akaba yanabangamira cyangwa se agahutaza abandi. Jimmy kandi nubwo adakundwa cyane kubera guhindagurika mu mico, abazi kwakira abashyitsi kandi akabagaragariza urukundo mu bisanzwe. Ntabwo abakunda kuvuga ngo usange yasamaye ariko akunda umuryango we mu buzima busanzwe. Aba ari umuntu udasanzwe witanga kandi ugaragariza uwakunda amarangamutima ye yose. Abakunda ibintu by'ikoranabuhanga, gukora akazi gasaba ingufu, ubucuruzi hamwe n'ibindi. Dusoze rero dusuhuza abantu bose bitwa ba Jimmy, tubifuriza amahoro y'Imana. Nawe izina wifuza gusobanukirwa ubicishe munsi y'inkuru, umwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubiza ubutaha. Turabashimiye.